Uretse kugenda ndabizi ko iyi ni imwe muri filime wakunze kandi nawe warebye ukiri muto, nubwo ubu ngubu ushobora kuba warakuze kandi ikaba imaze imyaka myinshi. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri imwe muri filime z'ibihe byose zahinduye amateka ya sinema ku isi. Iyi filime yakoresheje ikoranabuhanga ridasanzwe igahindura uko abantu bareba sinema. Iyi niyo filime bita Avatar. Ubundi iyi filime yayobowe na James Cameron, iyi filime yasohotse mu 2009. Wowe ugeze hano bwa mbere kanda subscribe tujye dukomeza kubana no mu zindi filime zitaha ndetse no mu biganiro bitaha, kandi na comment kuri filime twazagukorera ni ingenzi cyane. Ubundi Avatar ni filime ibera mu mwaka wa 2054 ku mumbo witwa Pandora. Ahangaha abantu baba baraturutse ku isi bajyayo gushaka amabuye y'agaciro aba yitwa unobtainium. Aya mabuye aba afite agaciro gakomeye cyane. Umusirikare wacitse amaguru witwa Jack Sully ahabwa amahirwe yo kwinjira mu mushinga wa Avatar, aho umuntu yinjira mu mubiri w'ikiremwa cya Pandora cyitwa Navi akawukoresha nk'umubiri we. Ubundi Jack agenda amenya ubuzima bwa Navi, akundana na Neytiri, maze asanga abantu bo ku isi bose bashaka gusenya Pandora. Ibyo bituma ahitamo kurengera Pandora aho kuyigambanira. Avatar iyi ni filime ivuga kurengera ibidukikije, intambara hagati y'ikoranabuhanga n'ubuzima busanzwe ndetse n'urukundo no kwitanga. Reka turebe uko iyi filime bayikinnye. Ubundi iyi filime mu kuyikina bakoresheje ikoranabuhanga ridasanzwe. James Cameron yatekereje Avatar kuva mu 1994, ariko ayitekereza imyaka irenga 10 kugira ngo ikoranabuhanga ribashe kuyifata neza. Aha bakoresheje motion capture igezweho cyane, dore ko abakinnyi hano bambikwaga imyenda ifite amasensa. Ahangaha isura zose za Navi zakozwe hakoresheje CGI cyangwa se ikoranabuhanga rya mudasobwa ryongeramo ibintu bidahari. Icyatangaje isi ni uko aya mashusho arenga 60% ya filime yakozwe na mudasobwa. Ubundi dusanga ko iyi filime ubwo nyine amashusho yafashwe 60% byose bigize iyi filime hakoreshejwe mudasobwa, haba CGI, VFX na za visual effects. Ikindi kintu cyatangaje abantu nuko abakinnyi babanje gukina badafite sineri nyayo. Ahangaha dusanga ko Pandora ntiyariho mu by'ukuri. Amashyamba, ibirere n'ibikoko bya Pandora byose byakozwe mu ikoranabuhanga. Ibi ngibi byasabye amezi n'amezi kugira bakore rendering ya buri scene. Ubundi abakinnyi bigishijwe uburyo bushya bwo gukina. Ahangaha bagombaga kwiga uburyo bwo kugenda nk'abanavi. Ahangaha ikindi bagombaga kwiga guhumeka no kugenda mu buryo butandukanye n'abantu. Nubwo iyi filime iba yarakunzwe cyane, ariko hari amakosa menshi abaragiye bakora mu gihe cya shooting. Nubwo Avatar yabaye imwe muri filime ikomeye, ntiyaburaga amakosa namwe. Ahangaha twavuga ku mafaranga menshi cyane. Avatar yabaye muri filime ihenze cyane muri icyo gihe. Iyi filime ubundi yakoreshejwe arenga miliyoni 237 z'amadolari. Ikindi kintu, studio zimwe na zimwe zatinyaga ko izapfuba iyi filime bitewe n'uko muri kiriya gihe ntabwo abantu benshi be bashishikajwe n'amafilime cyane ugereranyije n'iyi myaka. Ikindi kintu, iyi filime amakosa yabayeho mu gutinza gusohoka cyangwa se gutinda gusohoka kwayo. Iyi filime yaratinze kubera ikoranabuhanga ritari ryagatunganye muri biriya bihe. Ikindi kintu, ibi byatumye bamwe mu bashoramari bashidikanya ko iyi filime ishobora kuba ari igihuha, atari filime nyine izarebwa. Mbere ko tujya mu bindi bintu, Avatar ubundi yakoze amateka atarigeze abaho, dore ko box office yo ku isi hose dusanga ko iyi filime yinjije arenga biliyoni 2.9 z'amadolari ya Amerika. Iba filime ya mbere ku isi yinjije amafaranga menshi kurusha izindi zose. Iyi filime yarenze filime bita Titanic, irenga filime bita Avengers Endgame by'igihe gito. Iyi filime yabaye filime ya mbere yinjije miliyari 2 bwa mbere ku isi ya rurema, uhereye mu kinyejana cya 20 kugeza aha mu kinyejana cya 21. Iyi niyo filime mu kinyejana cya 21 yari yinjije amafaranga menshi atabaho. Iyi filime yabaye icyitegererezo cya filime za 3D cyangwa se filime zikozwe muri buryo bwa 3D bw'amashusho mu byerekezo bitatu. Ubundi iyi Avatar yahinduye uko filime za 3D zikorwa, haba uko CGI ikoreshwa, uko studios zishora amafaranga menshi mu ikoranabuhanga. Iyi filime nyuma yayo filime nyinshi zatangiye gukorwa muri 3D, ndetse ikindi sinema zitangira gukoresha ikoranabuhanga rigezweho. Avatar iyi si filime isanzwe, ni filime yahinduye amateka ya sinema, igaragaza ko ikoranabuhanga rishobora guhindura inkuru uko ivuga. Nubwo yagize amakosa menshi, ariko Avatar iguma kuba imwe muri filime zikomeye mu mateka ya sinema ku isi yose. Twabanye nitwa Dolphe, iyi ni Kavura Entertainment. Nizeye ko dukande subscribe, utubwira n'igitekerezo cya filime twaza gukoreraho muri comment, urabudukoreye cyane.